yari umuhungu ushabutse ikintu yigaga yakoraga yarazi ko azankiza yarazi ko azankiza yakoraga utuntu kuko atazaba banamwica abwiye undi mwana bari bari kumwe ku manywa ubwo byarimo birimo biyogayoga habwira undi mwana bari bari kumwe bakundanaga ngo kandi ngo ndafite ibicuro hano ngo ndafite ibicuro hano sere ngo baraza kunema iki kintu nyibutse umva afite agahinda Testini yaje mu gitero nyine yica abana babiri twasohotse barakubise urugi barukubita rurugwa imbere ubwo dusohoka turasohoka hari ku kwezi hari ku kwezi amanywa ubwo dusohotse ubwo uri ya Celestine mu gitero ahita yarafite umuhuru bari bafite imihuru n'imipanga n'impiri itafata abana aratema izosi hasi nanjye ndiruka undi mwana bari umuntu w'umumarayika nta n'icyaba afite mbona barazize akarengane ku byerekeranye n'imyumvire mibi y'ubuyobozi bubi abo bana bararenganye nanjye ubwanjye numva nigaya nahise numva nihinze ngira ubwoba ndavuga ati noneho nanjye aranyica ubwo numva umubiri umvuyeho cyakora nawe yahise afataga akantu aritwikira gutya nawe ajye acaha nanjye ncaha ubwo nyine numva nyine igitima kiradiha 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 ati ufite urufunguzo rufungura uri ya Celestine Celestine afite urufunguzo rugufungura ibyo bintu nibimubyemera mukabishyira mu mutima wanyu mufashijwe n'Imana musenga Imana muzakira kandi nabo bakira dusaba imbabazi abacikacumu bose abacitse ku icumu abarokotse ku mpamvu z'uko kuba bariho atari ku bwanjye kubera yuko icyo gihe nanjye nari umuntu w'umwicanyi kuko w'igikoko ni ukuvuga ngo ntabwo ariho ku bwanjye ni Imana yonyine yamwibeshejeho